wakoze koko ariko nje ndarengana n'abandi binabya cyangwa nabya none data ako muri amo binagira ngushaka kuza ko koko kuza kongokara isafuriya ariko bombe si wowe ariko ndo je ufite ufite kundeka Hey! Narindi kugushaka iriga. Wamubyewe nago barabyoroshye. Ubukumba nuko ngukura bona ko nyiri muto. Njye namuzehe wanje rero twarashaka nipe. Ako dushakana nyire nyiri muto. Nuko mumaze gushaka na se byaje kugenda kubagenda. Na mahora njye aboneka duhora dushwana buri munsi na munsi w'ubusa. Cyangwa umucaga inyuma shaka. Ashikida Imana izabindi ndabice. Ujyaga mu bagabo se. Wapi wapi rwose? None mupfaga iki? Nanjye simbizi byaranchanze ahubwo narinje kukubaza ngo ubindi. Ndaje ndabikurebere. Wabukoze pe wabukoze. Gose ari kurama amafaranga. Amafaranga si ikibazo, nje nifite ikibazo cyane kindemere. Ndabikurebera gose. Naho bundi bwo iwacu nta muntu wigeze yiyahura. Iwanyu bari yahuye se. Ndampaye uramenye ako kantu ni kabi. Kanze ndiyo ndaje sanga kibaje cecuru kigiye gutuma ibazo byanjye birangira ko wajya byabaye karande. Ah inka data turashize none. Babye Data. Murumbira ukuntu bigendaga. Bikora ibi. Murumbira. Satan. Ariko uramugabo nane yanjye jamugengerezaga. Yes. Aramugengerezaga bose. Bahora bakabashwana, bashwaniraga mu rugo. Babye. Why are you running? Ngo ninzige nkora ku risafuri. Ndabona abazime biwabo nabirukanye bose. Umva, yaba umuceri, yaba igikoma, yaba isosi, yaba n'ubugari. Byose arakokora. Ku risafuri. Cyane. Aha. Abazime biwabo rero bari baramutegetse gukokora isafuri ya. God up. Ariko abazime nabiru. Namahani muzongera guterana mu rugo rwanyu. Niko kuri se? Aya ibyo byo ndabikora rwose. Rwose nawe uje ugenda uyikombe rwose pe. Uwo mubu wari turi yo lo. Ucyamiraje. Cyo kibazo cyo cyake mutari ikindi kibazo ufite. Umva icyo cyo kibazo nari mfite rwose. Natsindi. Ndumva ari ibyo ngibyo rwose. Ugenda ukokora isafuriya yawe. Ukombe imwe na wakombe ndimbo tatu mucari. Akombe isosi teko ukombe mucari. Aha. Urabyumva. Nabyumvisha. Umva. Kubita mfuje ibyiriza kurira aha ndaheta mbikura genda kokora amahoro araboneka akazi kanje kara kungako genda kokore nibimva nibimara gukundo zanzanira amafaranga yanjye sho umva nzana gushimira nivu inyuma ahubwo reka ngende aho musigana amahoro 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 sho namba yanjye sayinzoga No. Inzoga. Aha. Kuri amu. Gore we ntaga bayumva koko. Ndaye mena kumutwe koko mpamagara. Sai inzoga. Yey. Aha. Warumamagaye. Sije mbana avuje nako u.
Ariko ubundi wawiriwe he umunahamagara yakata sirago narinde hari amunzu ubundi se wiriwe he haraho nari nagiye ariko nago natinzeyo haragiye tahantu genda kamari minota 30 isaha imwabira 3 ngo nago atinzeyo nago nigeze nindeye cyane da ako umuntu agenda kamara amasaha 3 ane 5 wanyuka mwa bantu we wazi nako ko nchimye wumva nagiye nkamara yo masaha wowe wagiye nindi bikubaza Ninda nyirurugo hano. Bisi bivuze cyibyo subyo subwumvikana. Abwumvikana. Nakubwiye kugyuza kunegeka nagushatse kuza kunegeka hano. Ninde ugomba kuyobora nkamenya aho wagi. Tanga shaho maze kumpaga. Dar. Nago nje maze kuguhaga. Ariko nago nigize nanatinda rwose ni amamvu nimwe kugira. Amasari 23 ane ngo ntabwo zutindaye. Ni nkaje kura mu mwobo. Inka yonyere se niyo umuntu areba nareba n'icuti zanze. Eh. Ishuti Nibyo nyine aho simbeshye aho nago beshye ni ishuti zabagiye kureba nyine z'abagabo hari ibindi cyane cyuko nabagabo se kiri hehe Ize ni ishuti z'ugeza z'abagore nizi aho ugenda kama amasata atatane akirenga n'abavandi mwese nzira abavandi mwese kujya kwasura kambwati ngiye hari ya runaka nzanze nje gusura abavandi mwe umuvandi mwe wagiye yo tanashye n'akabuni kamwe kakashera n'umuvandi mwe nari bikubwira se mbikumukuye hehe n'icyo gicuma cyawe cyakubaye ukaranga Urize ko abimbwiraga nyamara umugore nge sigaye nk'ucyamanga rwose kuko ubu ngo usigaye ndaba nk'icimbwi hasi muri ane icimbwi hasi njewe oya no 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 uhetse reka nkubwire gushaka abagore batoya wa mugore ndagucyamanga nawe se amasaha atatane ngo mwajya kura abavandimwe zaba ndo zabonana koko ariko usigaye ndaba nk'icimbwi ariko shaka nkubwire Burera kamwereke. Ikimbwe yihaze. Ushiraho urebe. Komeza ubirukankemo, uzabibona. Uzabibona. Ariko urarinda bacu nawe bambonyemo. Aho uvuye he? Simwe bungutse. Nago nakakubwiye so mvuye. Hehe mama pande mwe. Bane moshote kane janda. Ariko uzagenda ubane, uzana byumva. Ndagiye. None nukunda n'umwako gusa. Aha. Ndebero no byabaye. Ubu se ibintu byanjye byari no ko bitajya kwiba koko. Ibi ni ibiki? What? Ibi ni ibiki koko? Ariko mana nyagasani. Uyu umuntu uko kwangu ariko nyagasani ndebero ndebero. Birange birabaye kandi. Nana babiye. Nyagasani, ibi yabigenje data kwangu ibi bintu bibe. Ariko mana yacu. Niko. Mumu koko niko. Ibi ni ibiki? Nibiki sengira nibyo ngibije uri kubona Ninde ayikokoye Ese harundi ukokora amasafuri atari wowe Ntawe ari ndimbe bibani kokora amasafuri atari wowe Eh Ndiwe ukokora amasafuri ya Ninde kokora ninde oni ibi ni ibiki Kabisanganya kokora si amasafuri asa yawe sa yambujije Wabibwe none ninde ukwigishije umuco Aho agiye narakubwiye gukokora Genda kokora amahoro araboneka Akazi kanje karako ngako Genda ukokore nibimva nibimara gukundo zanzanira amafaranga yanjye shaka Ako noneho ndumi nje banje gukokora amasafuriya None ninde wabikoze ibi bintu Ko nawe ni umuntu banana nanjye usebye wowe Cyangwa nago hase aho uri gushaka ko dutegeka Umva nkubwire Umva nkubwire wa mugore Umva nkubwire mu bintu nakuza na gukokora amasafuriya nako bibamo None bindi udoro uratangi ingeso izo Jewe Bizashuti zawe wirwamo Niko Gukokora nibyanze nibyawe none ndo ikokoye ni wowe kafu numehe turashize ne cyane ngokora sa frenje ube ibintu ni ibintu bibaho bitu bose se byaba kone njye nganye ikokora ni mugoroba ubu ni sangahe nuko ikokoye hakikara ariko wibagiye nabyibagiwe kandi wa mugoroba ibi ntabwo byumvikana ise ni mugoroba Ninde ikubwiye ko ngokora sa furi ibi ntabwo mbye ibi ni ibiki wowe wakoze koko ako njye ndarengana nabyo binabya Yashize none. Yata. Ako muramo. Binagira nkushaka. Ako bunda ni wowe koko. Kuza kunkora. Isa pena so. Ako bombe si wowe. Rekora. Je ufite ufite kundeka. Hey. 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 Hey
Come on, man.